bakunzi bacu bakunzi burubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongeye kubasuhuza aho muri hose abari mu Rwanda twongere tubasuhuze ndetse twishimira uburyo mukurikirira ibiganiro byacu twongere tubasabe ndetse n'abari hanze mwese gukomera kandi mukomeze mukore subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu tujye mu rubanza rero ubu mutureba nibwo tukiva tukishika mu rugo nyine duhita dukora evaluation y'ibyo twari turimo kwari turi mu rubanza rwa Karasira Aimable twari twazindutse uyu munsi cyane ko twavuye ino twagurutse ino Kigali hafi mu masaha moya cyari Nyanza na saa turi babwire dutegereje ko Karasira Aimable agomba kuburana tugiye kureba uburyo aburana ndetse no kumushyigikira no kumutera ingabo mu bitugu burya nk'impirimbanye nk'umuntu mu byukuri dufite icyo tuzi ke niyo mpamvu kwatabagomba kugenda ngo ngwabone hari wenyine mu rubanza bira ntago bibari byo twageze rero nabandi turi buze kubigarukaho abo twari twajyanye mu rubanza ari abanyamakuru bamwe na bamwe natwe abanyapolitike ku ruhande rwacu nka Besse Mbera kuri nari Mari Darifanga birahari ndetse nabandi banyamakuru ijwi rya Amerika nabandi twagiye tubona nabandi twabonaga tutazi bari mu kazi kabo kabo nyine bakora hano bo rubanza rero rwabaye ndyankurye byari byintu byagiye biranga uru rubanza ubona amagambo akomeye mbega no rubanza rwabaye rubanza rw'impaka ndetse n'inzitizi kuko Karasira Aimable muziko ushize atigeze aburana ntago yigeze aburana urumva ko yagomba kuzana impamvu atigeze aburana atigeze agaragara ku rukiko bo rero ari byagiye bigaragaramo hagezaho umwavoka wa Karasira Aimable avuga ati rwose Karasira Aimable ari byo agomba kwivugira nanjye ntagomba kuvuga ati nk'ubu nk'urugero ati ari nk'ibyo nanjye ntacobora kuvuga Karasira avuga ati byo mwisi nakwirwa beshya ati ntiyavuze kuri Kagame ati aho ngaho ndayamanika ntago nakwirwa njya kuvuga ati byo ngibyo niyo mpamvu tugomba hari byo tumwunganira ariko hari byo fo yinjira mu bye tukagira gutya tukayamanika natwe ubwo impaka z'ibyo ngibyo turi buze kuzigaruka nazo kubera ibyo ngibyo Karasira Aimable arano naho yazamukaga akavuga ati ngiye nubu ngo batemaze iminsi itatu ndwaye ati ntago mize neza kuburanya umurwayi ngiye nishoboka ati ngiye kandi nanafite n'ikibazo ati ngiye mfite ubwoba ati nubu ngo kuri we ati avuga atari kuraga ati mbona ndi kuraga ati ndi cisinze ubuzima bwanje ati teka niteka ndota ati akagaruka avuga ati rwose bacamanza ndabareba ati yo ndebye FPL ukuntu yanyiciye ati nkarebe bacamanza babona bacungagereza ukuntu babandi ati nkarebe bariya bose aha navuga ati naba bavukereka ati nabavuka nabo sisimwe zisimbabona muri system imwe simbona nyine Karasira Aimable nibyo ngibyo gusoretse ko baje kubidiskitaho nyine bakaza kureba kuko umucamanza aho yageze akibaza ati no ushaka bavuka kuko ari aba FPL ibyo turaza kugaruka kuko byaje gukemuka aho ngaho Karasira Aimable ati yo nicaye rwose mu rukiko nako uyu ndyamye ndi mfata gatotsi nafata gatotsi gato yabivugiraga mu rukiko ati byo ndi nkabona Kagame ari hejuru agiye kunyica ndi hejuru n'inkota umva uru rubanza mfite ukurikiye ukuntu rumeze fo yarwo n'ibibazo birimo cyangwa se na Karasira Aimable Karasira Aimable ari andanje kabisa ari muri excitation ahanga nubwo abantu bigiba uru rubanza mfite ntago rwagombye kuba rukiritwa urubanza yagombye kuba Karasira Aimable yaratashye kuko urabona ko harimo ikibazo cyane kwicara karotingi ukabona utumuntu akuri nibyo ngibyo ariko ikibazo ni kirengagizwa aho ngaho rero turaza kubigarukaho ruzaba tugarukaho niyo tugarutse mu buse ngo zitubona urubanza rushobora kuzaba urubanza rukomeye kurumva nibaza na MTFPL tujura ya nkoreye ibi nibi imbona kanaka mpagaze hejuru niba bizaba inzitizi cyase bakabanza gucukumbura bati ibyo ngibyo byarabaye cyangwa se bikari byo umva ko ibyo byose reka twiganire mu rubanza nyirizina rero bakunzi bacu reka nongere kubasaba subscribe sabone abadukurikira mwese babwire ngo twari tuhababereye kandi tugira ngo namwe tujye tubagezaho buriya ibyinshi biraha ngaha tuvugira aha ngaha ntago naho muri benshi muri bubibone kuko twandikuye akantu kandi ni ukuvuga naje ndi rikoda y'ibyo mu rukiko uko byagenze kose ni ukuvuga ngo rero twebwe tuhagera ubundi twahageze saa 3 n'iminota 20 zuzuye twari tugeze ku rukiko neza tukihagera saa 3 n'iminota 20 ko mu minota 3 twe tumaje kwandikisha ibyangombwa n'ibiki twagiye kubona tubona saa 3 n'iminota 23 Karasira Aimable ni mu modoka yaje mu modoka y'itagisi itagisi nini ariko zahagereza niyo yajemo azama ari umunyuru umwe ndetse n'abacungagereza bari bamurinze ubwo ngubwo rero abunganizi be rero bombo bita Evode niba ari Evode na Gatera Gashabana uko ari babiri
bo bari bahageze basa n'abari baharaye kuko twabasanze mu rukiko. Ubwo rero twinjiye mu rukiko turazamuka ko tumanuka turagenda twinjira mu rukiko. Kame mu murabizi kwinjira mu rukiko ari Nyanza abanza kwiyandikisha bakandika umwirondoro wawe bakandika irangamuntu yawe aho uturuka n'ibiki ibyo byose twabikoze turinjira bafata amafoto barayafata dukomeza nyine bataba baje kukurikira urubanza n'ibandi byo ngibyo ntago bijya bibura hari abijisha ariko tuba tubareba ndetse n'umuntu kiko tuba turi kumwe ariko ni byiza niyo mpamvu tujya tubabwira tuti ntituzagira ikibazo mu nzira mujye mumenya ko turi tuba dufite umutekano kuko kuva i Kigali kugera Butare ku rukiko kuva no ku rukiko i Butare kugera i Kigali hanze bikunze umutekano tuba tubona abantu baba baturindiye umutekano cyane nabo mwarakoze namwe muri abantu b'abagabo muba muri kuturindira kugira ngo atagira impanuka wenda tugira ngo hagize ikibazo cyaba ubwo tuba tubanyuriramo ni ukuvuga rero saa tatu na 56 harashize iminota 36 ubwo ngubwo twari tugeze ku rukiko ni ukuvuga ko twategereje iminota 33 kugira ngo inteko y'abacamanza ihagere saa tatu rero na 56 inteko y'abacamanza batatu harimo umudamu umwe yari yicaye yarigeze mu rukiko ariko hagataho n'ubushinjacyaha bwari burimo abashinjacyaha babiri harimo ndetse n'umwanditsi w'urukiko saa tatu na 59 rero n'amasogonda 57 perezida w'urukiko urumva ko yari amaze iminota 3 n'amasogonda 57 byose tuba turi gukonta nabwiye nti hano turaza guterura ibyari mu rukiko neza perezida w'urukiko rero yatangiye iburanisha atangira avuga ati ababuranyi bose barahari ni ibintu byiza cyane ati impamvu ibi ngibi mbivuze nuko ubushize Karasire Mabure atari yigeze yitabira urubanza yari yanze kwitabira urubanza tusimpromo ati ni binamahire ababuranyi bose ni kuvuga ku ruhande rw'ubushinjacyaha ndetse no ku ruhande rwa Karasira Mabure ati ababuranyi bose barahari noneho rero ababuranyi bose bahari agarutse rero ku cyatumye kubaho isubika ry'urubanza ubushize nicyo umucamanza yagarutse ku cyatumye hasabaho isubikwa ry'urubanza muri cyagiye duheruka ku kiganiro ntabwo tugaruka ku madetayi y'amatariki yavuze ati muribuka ko ubushize habayeho isubikwa ry'urubanza kubera ko Karasire Mabure twabonye yuko adashobora atitabiriye urubanza tusimpromo ngira ngo murabizi ko bavugaga ko gereza yatanze raporo yuko Karasire Mabure atitabiriye urubanza kubera ko mbiga yabyanze kuvuga rero ubwo rero hajeho kuvuga kuri raporo ya muganga asaba ko isomwa ry'urwo irye iyo raporo ya muganga rero ari cyo cyagombye kuvuga ubundi erinoza urubanza nyarwo si mu mizi ntiruragera mu mizi ahubwo urubanza ruracyari mu nziti zishingiye ku byo kwa muganga ahangane ho muri buze kumva akantu ibintu byagiye ba mu rukiko yageza naho umushinjacyaha avuga ati kubera imyitwarire ya Karasira akwiriye gusabe babona basa n'abari kumusabira ibihano nabyo biza kujyaho impaka turibuze kubigarukaho ibyari biri muri uru rubanza ni ukuvuga rero bagarutse kuri yasomwa ya raporo ya muganga umucamanza perezida w'urukiko amubwira umucamanza kuyisoma arayisoma inyandiko yari iri mu rurimi rw'icyongereza bayisomye mu cyongereza nta kuyisobanura mu kinyarwanda barinda bayirangiza baravuga bati turizera ko ababuranyi bombi mwese mwayumvise no kuba kuha mwayibonye ni ku ruhande rwa Karasira ni ku ruhande rw'abavoka be ni ku ruhande rw'abashinjacyaha n'ababuranyi bose ubwo ngubwo rero yariri mu cyongereza utumva icyongereza nta kintu yumvisemo nuko rero umucamanza rero asoma inyandiko ya muganga mu cyongereza ibyo ngibyo yavuga niba ari dogiteri Shadrack wagize gute noneho Karasira rero yaje guhabwa ijambo nyuma yo gusoma iyo nyandiko yo kwa muganga bamaze kuyitatura yose Karasira rero yahawe ijambo bose Karasira mu rukiko abonanga koko uko yaje byo byose kumureba ubona ko kuba yabonye n'abantu bahageze rwose nabyo biri mu bintu by'akanyamuneza bose tunasabe niba ari abantu bamukunda bari he yabo yigishije Butare nawe ku mashuri nawe mujye mugerayo umuntu akurikira urubanza kuzi burya niyo umuntu ari mu cyane cyane nkuri ya muntu ufite ikibazo cya depression niyabona abantu cyane cyane muri uru rugamba ari kugira abavuga ati bano bantu waje umusaraba aranishimo ahantu abari afungiye muri gereza ntago reka tubanze ko turaza kubizamo Karasire Mabure rero avuze ko arwaye kuva muri iyi minsi itatishize niko yahise avuga ati ndarwaye ntabwo meze neza muri iyi minsi itatishize rwose ntago meze neza ndarwaye yavuze ko gereza yamwimye
imyanzuro ye nibyo mu bintu yagiye avuga yavuze ko gereza rwose ntago ngiyewe nanze kuburana nta nubwo mfite ikibazo cyo kuba naburana ati hari impamvu ngiye ni ngiye una nabifitemo inyungu mu kuba naburana ariko ikibazo umubura umwa undega imyanzuro ye arayitanga urukiko rukayakira ariko imyanzuro yanjye murebe no muri systeme ntayo muhona ngiye nkora imyanzuro gerezaho kugira ngo iko ime yamya ikore yamye itange ya myanzuro muri systeme urukiko ruzayibone ahubwo ya myanzuro bakayishyikiriza muganga kugira ngo azayihera aza kumfatira ibyemezo tuzagarukaho nuko rero yavuze ko gereza yamwimye imyanzuro ye kwisobanura kuri raporo yari yarabikoreye imyanzuro ariko gereza yarayimwimye yavuze ko kwisobanura kuri iyo raporo ari nayo raporo y'ingenzi yakagombye kuba iri kubahuza aho ngaho kuko avuga ati niyo tugomba kubanza kubona naho tuko turajya muri for y'urubanza ati imyanzuro yanjye gereza yarayifashe ijyana sinzi niba yarayitaye muri puberi cyangwa se yarayitaye hehe turaza kureba ikintu iki kibazo cyaje gukemuka noneho rero yavuze ko bita ayo cyangwa se intelligence officer ndumva ari cyo bishatse kuvuga ayo aba ari umuntu ukomeye ari kuri gereza no umuntu ushinzwe n'imaneko no umuntu ushinzwe iperereza avuga ko ari we wamutwariye imyanzuro bityo ko yakabanje akayimuha avuga ko rero ubundi imyanzuro akenshi ijya muri grefe rero haba hari ba grefe nyine bashinzwe ibyo bikorwa nibo bacyura abantu nibo bahuza abanyururu n'urukiko ayo buri abarisha ugomba kuperereza n'iki sinzi impamvu yayitwaye niba ariwe waje akavuga ati yimereze umucamanza rero ati uvuze umucamanza yaje kugeraho kuko Karasira yavuze ibintu byinshi ahangaha yavuze uburyo imyanzuro ye yatwawe avuga ukuntu arararotagura mbega muri rusange amaze iminsi arwaye avuga ukuntu ararota avuga uburyo ati iyo ndosi ndyamye njya kubona nkabona agamandi hejuru n'inkota byo ngibyo Karasira yabivugaga mu rukiko ntabwo ari ibintu by'ibanga si nibyo guseka kuko wenda ari ibyo kuko arotaguzwa gutyo byabibabaje ari izo ndotabamo urumva ko aba mu mpuza iyo arya nta gusinzira n'aba muri registration umucamanza rero yumvise ibyo bintu byose aravuga ati Karasira rwose Karasira uvuze ibintu byinshi cyane bivangavanga sindi kumva icyo ushaka kuvuga muri rusange ati sindi kumva ibyo ushaka kuvuga nkora kubita ngo nana urarurota guswa handi urarurota kuvuga ngo urarwaya ndi ngo bagutwariye imyanzuro ati muri make ya cyifuzo cyawe ni ikihe noneho rero umucamanza rero ati uvuze byinshi ntibyumvikana n'iki ushaka kubwira urukiko ati cyifuzo cyawe ni ikihe icyo ushaka kubwira urukiko ni iki Karasira ati muri dosiye nta mwanzuro we yemeye ko ugera mu rukiko aravuga ati muri dosiye yanjye ni mureba neza murasanga ko nta mwanzuro mugize murumva ndi kubitagura ibipapuro nuko twagiye twandika kugira ngo dusangire uru rubanza rwa Karasira impirimbanyi twumve uko bimeze ati nuko muri bubone muri burebe muri systeme murasanga nta mwanzuro nigeze nkora imyanzuro irimo ni imyanzuro y'abavoka ati nkora umwanzuro gereza ikawunyaka ikawuha abaganga ni ukuvuga ngo iyakoze raporo ishinzwe ibyo ngibyo ngo akora umwanzuro barangiza bakawumwaka bakawuha abaganga noneho aravuga ati nta kamera ziba muri gereza ngo ndabereka ibimenyetso ariko ubwo naza rero umucamanza yagira akavuga ati Karasira ibyo bintu byawe muri mu rukiko ni ibimenyetso mu rukiko ni ibimenyetso kuza utubwira gutya ngo baba ngo imyanzuro yawe ibyo ngibyo twabyemezwa n'iki kutari kubesha yabwiye ati ngiye ndafunze mugende mubicungire kuri kamera za gereza uko bimeze byo byose niba zihari ngiye nta kamera mfite ngo ndaba ndacunga ibyo ngibyo atariko iyo icyemezo mushaka cyangwa se ikimenyetso mushaka muragihabwa nande nabamfunze se ntibakibaye muri rusange nibyo ngibyo yashaka kwerekana avuga ati kamera ziba ya kamera nta kamera zaje ziba muri gereza ndebe ndabereka ibimenyetso ariko ni mureba murabona ko nta mwanzuro numwe wanje numwe usinyeho aravuga ati ni mureba mu myanzuro yose yatanzwe nta mwanzuro wanje numwe numwe usinyeho iyi mushinja cyaturayibona niwe duhanganye nawe ariko iyanjye ni mureba murabona ko ntayiba mwicyo rero ni umutego ukomeye cyane kwima Karasira uburenganzira bwo kuburana byaba ari uguhemuka cyane kubera iki kubera ko kuburana kwe ni umwanzuro ugomba kuwukora
haje kubaho n'impaka zikomeye bavuga bati ese ntuhura n'abavoka ntimukora se ntimukorana imyanzuro n'ibindi n'ibindi aha turaza kumva igisubizo cyagiye gitangwa umucamanza rero umudamu nawe ati Karasira imyanzuro y'abavoka bawe ntabwo uyemera niko yamubajije ati Karasira Aimable imyanzuro y'abavoka bawe ntabwo uyemera ati noneho Karasira nawe ati ni nge uzafungwa sibo kuko n'ubushize mwavuze ko ari nge principal hano rero Karasira yahise abwira umucamanza w'umudamu ati rwose ndi kurwana no n'igihano nahabwa n'intsindwa abavoka ntago bazafungwa n'inge uzafungwa abavoka bari mu bari bafite ibyo bari gukora nanjye mfite ibyo ndi gukora abavoka banyunganira mu mategeko ariko nanjye hari fo y'ibyanjye y'ibyanjye nzi ariho yavugaga ati abavoka ntago bazinjira mu buzima bwanjye ntago bazinjira ukuntu imiryango yangishwe na FP ntago bazinjira mu ukuntu avuga ngo niba ari nyina na bashiki be ngo bishwe bamaze mu gufatwa ku ngufu n'ibindi n'ibindi urumva ko ari ibintu byari bikomeye nyine yavugaga mu rukiko bitari byoroshye noneho rero Karasira Aimable yakomeje rero asobanura ibyo ngibyo aravuga ati n'ubushize ubundi mwaka ko bari babivuze yuko mu gihe cyose Karasira ataza kuburana cyangwa se ataboneka abavoka bahita bagenda ntibaburane kubera ko umwavoka umunoza umukiriya wabo adahari kandi ari we nyir'urubanza urukiko rero ruti ntimwaga ati urukiko nyine urumva ni perezida w'urukiko ugomba kumubaza ati ntimwaganiriye nabo ariko amubaza noneho Karasira nawe ati ku mategeko sava ariko akivuga ariko ubuzima bwanjye no ati ku mategeko kunyunganira ku mategeko ariko ku buzima bwanjye ibyo ngibyo nta nubwo banatinyuka kandi ko turaza kubona ko Kayitana Evode yavuze ati Karasira Aimable hari ibyo avuga nanjye ntatinyuka kuvuga rwose ati nanamubuza ntukajye ubivuga atugasanga rwose ati nkamubwira ati ngibi akavuga ati ni nge bireba yerekeranye ubuzima bwe ati ni nge bireba ati ndimo kuraga aho bamfurika barahazi sibyo ati avuga ati ngiye ndi kuraga aho bo bamfurika ati ngiyewe ndahazi ati icyo nshaka ni uburenganzira bwanjye nk'ubw'abandi nanjye ngategura ati nanjye ngategura ati cyo nshaka ni uburenganzira bwanjye nk'ubw'abandi nanjye ndetse nkabasha gutegura urubanza rwanjye ngategura ibyo nateguye nkabasha kugira byakomeje rero bavuga yo Karasira Aimable akomeza umucamanza yaje kugeraho ati twabwirwa n'iki ko uyikora ntitangwe ariko umucamanza amubaza Karasira Aimable ati ni gereza ifite za kamera nibo bica bagakiza none nabikurahe nibo bazifite nibo bica bagakiza none nazikura hehe ati ibi ngibi byaba bisa nkaho muri kunkubitira mu mufuka ni ukuvuga ngo rero ndaguhamagara ndi mu kiganiro ati nibo bica bagakiza ati ibi ngibi byose yageze avuga ati mwaba musa naho abari abantu bahanganye bari kugwa bari gukina box umwe mukamwambika ga undi ntimuzambika ahubwo mukamuboha mu gihe umwe yatanga imyanzuro ngiyewe simbashe kuyitanga ati rero gereza ifite za kamera nibo bica bagakiza none nabikura hehe umucamanza ati mwakaganiriye nabo mugakora umwanzuro umwe niko yavuze niko umucamanza yabwiye Karasira Aimable ati wakaganiriye nabo ni bande abavoka wakaganiriye n'abavoka bawe none mwamara kuganira mugakora umwanzuro umwe mwamara gukora umwanzuro umwe rero mukawutanga noneho rero Karasira rero yahise aseka kubita agatwenge ati ataba n'aba leta ati yabivuze ati aba ni aba leta ndota ndi kwicwa Kagame ndi hejuru anyica niho niko Karasira ahangaha yavugaga ati ndota ndi kwicwa Kagame ndi hejuru anyica ibi bintu rero tuba turi kuvuga ahangaha niba byabereye mu rukiko ibyo byose hari haba hari n'abantu buriya baba ari koda izo rikoda buriya byo byose zigera ahantu hose zigera ibikuba ati none ndeba Karasira ibyo ari kuvuga ati ni ibintu bitoroshye ariko ngiyewe vraiment ni nomba Karasira nibarebe bagira ikintu bakora nicyo kintu ngiye mbona
karasira nibagira ikintu bakora haze muri societe ibintu basubiremo ajye mu buzima tu umucamanza rera ati uzunganirwa nabo utemera niko yamubajije karasira ati mama na bene mama bishwe n'inkotanyi ariko avuga karasira ibwo yaramubajije ati uzunganirwa nabo utemera aho yahise avuga ati urumva ko niba agize icyamubaza amubaza urumva yamubajije ati uzunganirwa nabo utemera aho yahise amubwira ati ati mama na bene mama bishwe n'inkotanyi zibafashe ku ngufu ibi ntimubyumva nabo ntibabyumva kuko iteka ndavuga mukampindura umusa mukampindura umusazi ntimubyumve urumva aravuga ati mama na bene mama bishwe n'inkotanyi zibanza kubafata ku ngufu ati iteka n'iteka iyo mvuze ibi ngibi mumpindura umusazi kandi nagira n'ikintu mvuga icyo ari cyose ntimubasha kubyumva nabo ntibabasha kubyumva ati namwe ntimubasha kubyumva wende ibyo byose kuko bayakubisaga twenge mbere ati ibyo byo byose harimo impamvu kandi n'umwavoka yari aho kuko yaje kuvuga ukuntu turaza kubigarukaho none rero umucamanza ati icyifuzo ati cyifuzo karasira ati yabaguye karasira rero ati icyifuzo nyine namubaza icyifuzo we karasira ati ushaka kwiyandikira ubuzima bwanje karasira ati nshaka kwiyandikira ubuzima bwanje ngakura imyanzuro ngasinyaho karasira yavuze ati nshaka kwiyandikira ubuzima bwanje ngakora imyanzuro namara gukora ya myanzuro ngasinyaho uyu ni karasira Aimable wavugaga ibi ngibi ati kuko niba ati kuko urumva ko yabanje kugira ikibazo bari kumaza ati nta guko ati se mucamanza ati uzunganirwa nabo utemera karasira Aimable urumva ko mbere yaratangiye avuga ati nerga kwese iyo mbareba ari aba bavuka ari aba bandi bose ndeba ko nimbona ni FPL zasa rwose ati FPL ibi ngibi yankoreye binima bashiki bene mama na mama byagenze gutya na gutya prararara ibintu nk'ibyo ngibyo atari ko iyo mbibabwira aho kugira ngo munyumve ahubwo umva ko ndo umusazi cyangwa se ngwaye mu mutwe haje rometre gatera gashabana unganira karasira Aimable sukuva ko yaje yarari mu rukiko hano twa tukiye muri discussion hagati ya karasira Aimable ndetse na n'umucamanza nibyo tumaze akanya mu minota myinshi ivuga igira urumva rero ko ibintu byamaze igihe kirekire nge ndi kubivuga mbisoma urumva ko byamaze igihe kirekire metre gatera gashabara rero aravuga ati twasuye karasira atubwira ko ikibazo cy'imyanzuro uko abandi bayikora nyine avuga ko basuye karasira Aimable kuri gereza akababwira ikibazo cy'imyanzuro tujura akababwira ko imyanzuro ye ayikora ariko ntibashe guhabwa agaciro cyangwa se ngo gereza iyishyire muri sisiteme avuga ko abandi bayikora ariko ko yawutanze ntutangwe ati namwe murebe ntawo mubona uwo ni metri gatera gashabana yavuga ati karasira Aimable twaramusuye muri kiri gereza turamusura akavuga ko yakoze umwanzuro ariko gereza ntiwutange ati namwe murebe ntawo muri bubone ni ikibazo gikomeye umwanzuro rero abari gukurikira ntago muzi umwanzuro ubundi umuburanyi abafite umwavoka mwavuga agakora imyanzuro ye akaza akayibwiramo umukiriya umukiriya abona arimwe tabye atari umukiriya afite uburenganzira cyangwa se umuburanyi afite uburenganzira gukora indi myanzuro nawe yiyongera ku imyanzuro ikaba imyanzuro yinyongera ijyanye na fo yuko yumva ibintu byagombye kugenda cyangwa se bitabashijwe kuvugwa n'umwavoka mu myanzuro yakoze hari igihe arebaga imyanzuro y'umwavoka akavuga ati abavoka hari ibindi batari gushyiramo kandi ngiye ngomba kubishyiramo none ati mu rukiko mufata icyemezo uwo mwanzuro uboneke muri sisiteme yamubwiye yabwiye umuntu gashabana rero metere gatera gashabana yavuga ati mu rukiko mufate icyemezo umwanzuro uboneke muri sisiteme karasira abashe kugira gute abashe ko kuburana ariko aburaniye ku mwanzuro ndetse n'umwanzuro ugaragara umucamanza ati ni iki cyerekana ko wakozwe umucamanza urumva ko yabazaga metri gatera gashabana tujuru nka kimwe yabajije karasira ati ni iki cyerekana ko umwanzuro wakozwe metri ati mushingiye kuri article 11 ya code de procedure pénale
Ahi niyo yabwiraga umucamanza ati mushingire kuri article 11 cyangwa se 111 code procedure penale kuko Karasira ababwira ko awukora ntutangwe. Yavuga ati Karasira niba ababwira ko ukora awukora ntutangwe mushingire kuri article cyangwa ku ngingo y'111 code procedure penale. Ati urukiko rutegeke gereza ko niba hari umwanzuro Karasira yawugejejeho bawutange. Ahangaha rero ni Maitre Gatera Gashabana. Biracyari birebire abari bugiye ku kazi n'abari bugihehe turagumya dufatanye. Mwongere mbasabe kandi abadukurikira niba udukurikira udukunda komeza ukore subscribe ndetse na share ku biganiro byacu bigere no ku bandi. Umucamanza ati ushaka ko awutegura cyangwa utangwa. Umucamanza rero yabasaga yabazaga umwavoka ati ushaka ko umwanzuro awutegura cyangwa umwanzuro utangwa. Noneho Karasira rero yahise abaca mu ijambo kuko urumva nta jambo yari afite ryari kuvuga mu bitere gatera Gashabana. Karasira yahise abata mu ijambo gica mu ijambo ati no narawutanze. Yahise amukamemo yahise avuga ati no narawutanze. Ubwo rero Maitre rero ati ikibazo ni umwanzuro. Ati natwe iyo tugiye kureba abandi bagororwa nta kibazo, ariko kuri Karasira baradusaka kandi tudasakwa. Aravuga ati iyo tugiye kureba abandi banyururu nta kibazo. Arana nawe avuga ati abanyururu bajya gusa na ka, ariko nyine ubona gutyo ati kijya gusa nka ka imwe ati ntago biba bimeze ati babyahinduye isura. Muri rusange ati iyo tugiye baradusaka bamara kudusa ati baratikari nago ati yo tugiye rero baradusaka ku bandi ati ku bandi ntibadusaka atari ko bigeze kuri Karasira Mabre. Ati urumva ko bibindi umucamanza ati ntaniyehe utaniyehe niyo mwako amubaza nyine ati ese uwo mwanzuro wa Karasira utaniyehe niyo mwakoze. Maitre rati icyo dushaka ni uburenganzira bwe ni inyongera. Gatera Gashabana niwe yavuze ati icyo dushaka ni uburenganzira bwe kandi ni imyanzuro y'inyongera. Ni nko kuvuga ati inyongera nuko hari ibigaragaramo mu myanzuro ya mbere bitagaragara nk'uwo mwanzuro kwemfasinga cyangwa se gutsindagira cyangwa se kongera bitewe n'ibyo yagiye yunguka. Ari nabo banavuze bati muri gereza hariya habamwo abantu b'abanyamategeko bafungiyemo abavoka bafungiye abantu ati ndetse ari na za jurisprudence nyinshi ziba zirimo zishobora banazana twebwe tutanazi zigafasha umuburanyi. Noneho rero umucamanza ati kuko yavuze ko mutumvikana ko yavuze ko mutumvikana ngo muri aba leta niko yamubajije abaza Gatera Gashabana ati ko yavuze ko mutumvikana kandi yavuga ko muri aba leta. Maitre ati si icyo kibazo ahubwo niba mwabyumvise neza si ati si icyo kibazo ni ahubwo niba mwabyumvise neza twe ni amategeko. Isi ikibazo si cyo ngicyo niba mwabyumvise neza ati twebwe ati ikibazo ni amategeko ati twebwe ni amategeko we ni strategie de défense. Avuga ati kibati twebwe ni amategeko we ni strategie de défense kuko ni ubuntu windi ni use for y'urubanza. Niba avuga ati nagize ibibazo bya trauma kubera impamvu izinizi afite icyo yerekana umwavoka watazi cyangwa se afite ibimenyetso umwavoka watazi afite uburyo asobanura by'umwavoka kuri atasobanura umuntu wabaye mu bintu ntabwo nasobanura uburwayi ufite ngo nuko n'umwavoka ngo ndavuga umwavoka kanyunganira bijyanye n'amategeko. Nuko rero Maitre Gatera Gashabana n'iyo yavuze ati kuri we ni strategie de défense ati natwe twababwiye ko bitubaho ku byerekeye Karasira ati uretse na Karasira hari izindi biba systematique gusa ati kuba iye yafatirwa ntibitangaje nyine ni ya dosiye cyangwa se wa mwanzuro cyangwa se za mpapuro za Karasira ati ni ati hari izindi ba systematique ati kuri we rero ntago bitangaje ariko ntago turi kwinjira mu ibyo ngibyo ntago turi kwinjira muri fo y'ibyo ngibyo ati kiri kutureba ni cyerekeranye n'urubanza rwa Karasira. Baje kubana rero ubita Maitre Kayitana niba reka Kayitana evode ati iti murebe kuri article 29 ya constitution cyangwa se itegeko nshinga ikigendanye n'uburenganzira buboneye n'izindi ngingo ku burenganzira ukwiregura. Nicyo Maitre Kayitana Evode yavuze ati
mukwiriye kureba article 29 ya constitution cyase 29 y'itegeko nshinga kubigendanye n'uburenganzira bwo kwiregura cyangwa se uburenganzira buboneye n'izindi ngingo ati ibiteganywa n'amategeko ko nawe yakora imyanzuro supplementaire ati ibingibi biteganywa n'amategeko ko nawe yakora umwanzuro uri supplementaire nka kabiri gatatu yakora umwanzuro uri supplementaire nuko rero turacyakomeza papro ni runini akomete rero kayitana ati murabizi ko abanyururu ati murabizi ko abanyururu bakora imyanzuro bakayiha ligo ko bita ligo office ni umuntu rero ushinzwe amategeko muri gereza ati buriya bafunganye n'abavoka bakora imyanzuro tugasanga hari ibyo tutatizamo cyangwa se tutari tuzimo mugasanga mbega hari ibishya byajemo bitewe na za jurisprudence na jurisprudence n'imanza zaciwe n'ibindi bitewe n'abantu baba bafungiyemo natwe bikaba hari icyo byatwungura muri rwa rubanza mentero kayitana ati si nibanga hari ibyo Karasira avuga ntasubiramo ati nanamubujije kuvuga president Kagame mu izina natwe nanamubujije kuvuga president mu izina niko kayitana yavuze rwose ati angaha urumva ko ashaka kugaruka kuri bimwe bya Karasira Mabre defense burya bavuka burya no guhangana no kwerekana indigima no kwerekana ingingo kuko angaha umucamanza yavugaga ati ese ntimukorana umwanzuro umwe ntimugira ibyo muhuriraho ntago ariko mwavukura ubona gustrategize azanamo aravuga ati nubwo dukora umwanzuro umwe cyangwa se nubwo umwanzuro tumwereka ariko ari byo natwe tutakutinyuka no kuvuga ati Karasira natwe ari ibintu avuga na ati ntawatinyuka no kubivuga ati nko kuri Kagame kuko hangawe wende nashingiraga nibyo ngibyo niba yavuga ati mbona ampagaze hejuru mu nzozi n'inkota ntabwo mwavuka yabivuga ibyo bivuga Karasira akaba ariwe ubidefanda ariko bavuka bakagira uburyo bagenda bagoragoza bavuga bati ibi n'ibi nuko rero Karasira ati mpora murota niko yahise yo rwose yahise tera hejuru ati rwose ati mpora murota ati mpora murota ariko umucamanza ati naje yahise abivuga ati mpora murota ati mpora ndota umucamanza ati Karasira na jambo ati bucecetse ati na jambo ati Karasira rero yaje guhabwa ijambo nyuma ati nubwo mwampa iminota mike nabyandika niko Karasira Imabure yavuze ati umucamanza aramubaza ati nk'iminota nk'ingahe Karasira Imabure bure yabanje kuvuga nka 20 umuntu avuga nka 30 ati arahita natera mati mfunze nabi ati mfunze nabi ndwana abandi bafite ariwe yavuze ati uburyo mfunzemo niho kurwana abandi bafite ga cyangwa se bafite ariko ngiwe nziritse nzirikiye inyuma ngakubitirwa yavuze ati niho gukubitirwa mu mufuka cyaza imwe bavuga ati gukubitirwa mu ideye noneho rero haje kugeraho ati ibintu bisanzwe biteganywa n'amategeko hano ndumva icyemezo oya biteganywa n'amategeko hano niwo bita ni metrika kayitana yaje avuga ati ni ibintu bisanzwe biteganywa n'amategeko na ti article ya gata article 3 itangwa ry'ibimenyetso bari bagarutse ku itangwa ry'ibimenyetso kuko bava batagomba kwerekana ibimenyetso yuko yamwe umwanzuro bye iteganya ko buri muburanyi yerekana ibimenyetso by'ibyo uburana ibyo uburana ati kuvuga ko yafatiriwe na gereza nta kimenyetso cyane ko ahura n'abunganizi be ati bari guhura bakabyigaho hano rero ni nde wabivugaga ndumva ari n'umushinjacyaha ngaho wavugaga yavuga ku ingingo ya gatatu ku itangwa ry'ibimenyetso iteganya ko buri muntu yerekana ibimenyetso by'ibyo aburana n'umushinjacyaha ngaho wavugaga yuko atanga ibimenyetso akerekana ibimenyetso by'ibyo aburana cyane ko ahura n'abunganizi be ati bari guhura bakayandika aranga rero ahangaho umushinjacyaha yari yirengagije nkana yuko Karasira Mabure bigenda bite hari aho bigera n'abavoka bavuze atari ibyo avuga ntitube natwe twabitinyuka kubivuga bishatse kuvuga ko ibyo ngibyo avuga rero we atanabyandika ngo mwavoka we abisinyeho twakomeje akavuga rero ko iyo myanzuro bagomba kuyitahana
bayisinyeho bose mu gihe bayumvikanyeho. Hano ni cyo mvuga yaba bari birengagije yuko bavuka nyine hari ibintu bya karasira bareba bakahombya bitewe n'uwavuze. Hano rero yakomeza avuga ko article ya 8 iyo bita procedure ya code procedure civile paragraph ya mbere agace ka gatatu avuga ko urego afite inshingano zo kwakira imyanzuro y'urega afite iyacu aravuga nyine bavuga ko uregwa afite uburenganzira bwo kwakira imyanzuro y'uregwa ati iyacu barayifite ariko ntibashubije. Ahangaha niko umushinjacyaha yavugaga ikibazo ahangaha avuga nuko nyine yirengagije yuko imyanzuro kuba itarabonetse muri systeme ku ruhare rwa karasira ari gereza yagize ariko avuga yuko bo babonye ba karasira babonye imyanzuro ariko ntibasubize. None avuga ati muri procedure muri code procedure penale mu noza mu minsi 30 imyanzuro y'urega yagashubijwe ariko ntibyabaye. Avuga ko mu minsi 30 nyine igihe wabonye imyanzuro uregwa yahagombye kuba yashubije. Ati rero kereka nibura baturahuye batarahuye bavuga avoka umwavoka we ndetse na Karasira Aimable ati tubona ari ugutinza urubanza kuko babikora nkana. Umushinjacyaha rero mu bashinjacyaha babiri bavugaga yavuze ati Karasira Aimable kubera ko yahuye n'abavoka be yahuye n'abunganizi be bagombye kuba barakoze umwanzuro umwe noneho kuba bataragize batara barahuye ntibabe baranadushubije cyangwa se ngo tube barakurangije umwanzuro baranahuye ahangaha no gutinza urubanza nkana ariko birengagije kakantu bakirengagije. Noneho rero ati icyifuzo cya Karasira mu gisuzume aho kuguma kuba urwitwazo ahabwe isaha nta birenze yavuze ati Karasira Aimable niba asaba iminota 30 cyangwa 20 cyangwa isaha atahabwa isaha ati kuko nta birenze atari ko byo kugumya kuba intandaro yo kugumya gutinza urubanza. Ati ubushinjacyaha ntabwo ruzi ko ibyo bibabaho. Hari aho rero bageze ku byerekeranye kuko mbere hari aho bavugaga bati ibi bintu twata umushinjacyaha burabizi yuko tugera hariya bikatubaho bakadusaka bakagira gute tuzubintu ariko ubushinjacyaha bwaje kugera baravuga ati ubushinjacyaha ntabwo buzi ko ibyo bibabaho. Gereza ni urwego avuga ko ari urwego rwubahiriza amategeko ati ni urwego dukorana neza na gereza rwubahiriza amategeko ati nange iyo ngezeyo ndasakwa ku rwego rw'umutekano ndetse anavuga yuko ngo iyo yinjiye mu rukiko nabwo wasakwa n'umushinjacyaha bivuga ati nange niyo ninjiye hariya nange naho baransaka ati ibyo ngibyo ni mu rwego rw'umutekano. Nibirakomeye sinzi niba umucamanza yinjira mu rukiko nawe bakamusakana ko umushinjacyaha n'ibyo ngibi cyangwa niba ari defense z'abashinjacyaha burya abashinjacyaha akoresha inzingo zose umushinjacyaha ngo yinjira mu rukiko bakamusaka nka yawe ivuga atariko niba ariko ntibabasaka ngo wumve ngo bambuwe ati ntibasaka ngo wumve ngo bambuwe computer n'ibindi ati ibyo ngibyo no kubeshya ati twashaka biva mu nzira ati turashaka ko biva mu nzira uwo mwanya awuhabwe. Ati Karasira niwe wafata icyemezo uko abavoka be bakora kuko bo badatanga umwanzuro. Ahangaha rero bavuga ko Karasira ariwe wafata icyemezo kuko abavoka be ntibatanga umwanzuro uri muri Karasira. Umushinjacyaha wa kabiri rero nawe baje kumuha ijambo kuko ni abashinjacyaha babiri aho ngo aravuga ati ntaciye mu ryo mu bugenzi wanjye avuga cyangwa se mwunganira ati ndumva nta byinshi atari kuregwa afite uburenganzira ariko kurenga imbibi nabyo mwakarebye ibiteganywa n'amategeko. Aha nicyo yavuze Karasira yuko arenga imbibi bya biri umucamanza nawe yavugaga turaza kubigarukaho atarenga imbibi ati kurenga imbibi byagombye guhanirwa mwakarebye ibiteganywa n'amategeko. Kurenga imbibi wenda turaza kureba aho bavuga ntekereza ko ari bya bindi Karasira yagindagazanamo cyangwa se akerekana ati ibi n'ibi ariko kurenga imbibi byagombye kwanirwa n'amategeko. Ibi n'ibi nabyo byaje gutera Gashabana yaje kuvuga ati mutangiye musaba n'ibihano
n'urubanza rutarinjira muri fomu uratsabira ibihano umuntu urwaye mu mutwe turacyari mu kibazo cy'ukuntu ufite ikibazo cyo mu burwayi bwo mu mutwe ubuso wamuhana none usanze nyuma bigaragaye ko ari wese kandi waramuhanye kandi tukiri mu ibyo ngibyo mutegereze urubanza rugire gute ikibazo kibanze gikemuke Maitre Gashabana rero ubushinjacyaha burasaba burasa naho bwerekana ko defense itinze urubanza ati ubushize Maitre Gatera Gashabana rero yavugaga yuko bigaragara yuko batenza urubanza atari ku bushize le 18 le 18 juin yavuga ko le 18 ubushize yinjiye ngo muri systeme ndetse yinjiramo asanga bashyizemo imyanzuro itunguranye ati ninjiyemo nimugoro nzanga bajugunyemo imyamba bashyizemo imyanzuro itunguranye ati byero bwo kuvuga ngo ati kandi iyo myanzuro ndaye ati kandi ibyo byose bigendanye n'ibingi bitugomba kuburana narabishubije ati nago yavuga ko turi tutinza urubanza ati kandi tutarinzira muri fo ariko ibitureba twamaze kubitangira imyanzuro yabyo none rero ati nsanga rero bashyizemo article ati ninjiye mu kirego nihuje n'ikire nagiye mu kirego nsanga barashyizemo icyo bita acte d'accusation cyangwa se barazonye ikirego gishya ati kugeza n'ubu kwezi ntikurashira ku buryo bavuga bati mwashyizemo icyo kirego ati kugeza n'ubu kwezi ntikurashira ku buryo mwavuga ngo ntago turatanga imyanzuro ati ikihutirwa ni raporo ya muganga wo ni Maitre Gatera Gashabana kuko na reaction yakozwe ni kuri raporo kuko kuba twasabirwa ibihano tutaraninjira muri fond ati kuba twasabirwa ibihano tutaraninjira muri fond y'urubanza cyangwa se mu mizi sibyo ati nibyo bya 30 minutes dusangamo ati nibyo ngibyo bya 30 minutes cyangwa se iyo minota ati dusanga ari mike ahabwe umwanya wo gutegura imyanzuro ye Gatera Gashabana niwe yavuze ati ntimye nibi ngi muvuga bati ibintu bya 30 minutes nako ari byo bingi ni gihe gito cyane ugiriranyije n'igihe gikwiye Karasiri Mwabure yahagombye guhabwa umwanya munini agategura imyanzuro ye ariho ba discuss kandi baje kuvuga bati Karasiri Mwabure muri gereza ntatunganya imirimo imyanzuro ye ngo ayihabwe ahubwo ahabwa icyumba hano muri mu rukiko yaba muri grefe agenda ategura iyo myanzuro namara kuyitegura ayisiga hanga koko nibaherekana iyo kibazo none umucamanza ati niwe wayisabye umucamanza nyine yavuze ko yasabye 30 minutes niwe wayisabye kandi nawe yasabye ko muvuga ku by'amategeko naho Maitre Gatera Gashabana hano umucamanza yaravuze ati gashaka ariko Karasira niwe wayisabye iyo minota kandi mwebwe yasabye ko muvuga ku by'amategeko Maitre Gatera Gashabana ravuga ati no Maitre Gatera Gashabana rero yahise avuga ati nibi ndi kuvuga nubundi nari amategeko abiteganya nubundi nanjye cyo ndi bugendereho na amategeko none rero umucamanza ati ibyo kurenga imbibi yabazaga Gatera Gashabana ati ibyo kurenga imbibi byo urabivugaho iki none rero Maitre Gatera ati uru rubanza rufite caractère spécial yavuze ko uru rubanza rufite icyo bita caractère spécial rufite icyo bita umwihariko ni kuburana no murwayo wo mu mutwe nicyo yashatse kubabwira rufite caractère spécial rutandukanye n'imanza zindi muzumva kuko turacyari muri fo y'ikibazo cy'umuntu urwaye mu mutwe nta kuna tazarenga imbibi sibyo ati ndumva kwihutira gufatira umuntu ibihano bitarakemuka bwa ari kwihuta ati no muri raporo harimo ko agira icyo bita tendance yo kwataka les autorités ati no muri raporo ya muganga bigaragaramo ko nyine ibyo ngibyo byo gukira cyo kwataka atake muri tendance yo kwataka les autorités ati bigaragara no muri raporo ya muganga Karasire Mabre rero yaje guhabwa karakuri Karasire Mabre rero ubushinjacyaha yahawe ijambo yavuze ati ubushinjacyaha burababaje ati iyo mvuze hano iyo ngiye gusinya nsanga hari ibyo batanditse yavuze ati iyo navuze hano iyo ngiye gusinya nsanga ari byo batanditse umucamanza ati nubibona uzabitubwire tuzabishyira ati kuko hano habari za recorder nta kintu umwanditse urukiko atandika ati niyo mpamvu uzajya usoma neza ukareba uzahabwa umwanya usoma ati na muntu kubwa Mugesera tinarewe Mugesera bamuhaga gusoma ibintu byose bakamwe bakerekana ibintu uko yaburanye ndetse akahaba agasinya ari uko yamaze gusoma ibyo ati wenda nuko tuba dufite igihe gitoya atari ko nawe gusoma wasoma Karasira ati mumpe urugero rwo gutandukira
yasabye rero umucamanza ati mumfashije mwampurugero wo gutandukira muvuga nkoro none rero umucamanza ati mubibona umucamanza karasira ati mumpurugero wo gutandukira umucamanza ati no kwihijambo kuvuga ibyo no kwihijambo kuvuga ibyo wavuze ati no kwihijambo no gutandukira ati kandi kwihijambo nyine uciye abandi mu ijambo ati kukutegereza umucamanza aguha ijambo ati kindi cyakabiri ati no gusubira mu byo kandi wavuze ati nabyo no gutandukira none karasira ati ibyo ngibyo nibyo umwumva umucamanza yavuga na ko umushinjacyaha yavuga ati mwagombye kubifatira igihano ubiteye nibyo karasira ati nubu mubyandika twaburana ati nubu mubyandika twaburana ariko ndaregwa genocide ati nubu mubyandika twaburana atariko ndaregwa genocide kandi narayirokotse ati warokotse mwakaretse nkavurwa nkavurwa ati mwaka ati ndaregwa genocide narayireke narokotse mwakaretse nkavurwa umucamanza ati hari ibyo turi kuburana uzagira igihe uzagira igihe undi nawe ati mfite ubwoba kubona uwanyiciye arasera nawe ati mfite ubwoba kubona uwanyiciye nabwiye nti ibi bintu nibirebire ati mfite ubwoba kubona uwanyiciye amburanya ni umucungagereza ni iki ati mwambere ati mwambereye koko père de famille niko yavugaga ati mfite ubwoba kubona uwanyiciye amburanya ati ni umucungagereza ni undinda ati mwambereye rwose père de famille yabwiraga umucamanza umucamanza ati nibwo uratandu ati nubwo ngubwo ati nubwo ngubwo uratandukiriye niko yamubwiye metri kahitana ati ibyaba byiza tuburane aze kwandika imyanzuro muri grefe hano niko metri kahitana vode yavuze umucamanza ati karasira tuguhe umwanya uburane uyandike nyuma cyangwa uyandike mbere noneho rero karasira rero bamaje kumuha icyo kibazo cyamaze cyafashe babanje gufata umwanya basa nababahaye umwanya nk'iminota nk'itatu yo kubanza kubitekerezaho bati mubanze mubitekerezaho mubyumvikane babanza kujujura n'abavoka babanza kubitekerezaho noneho hari saa 5:14 kugira ngo murabizi igihe twahereye urabona ko ari disikisiyo imaze akanya kanini muribuka igihe twahereye ntabwo dusubira inyuma noneho rero iminota yo kubyumvikanaho n'abavoka niho batanze saa 5:14 yuzuye babwira Karasira Aimable n'abavoka we gufata akanya ko kubanza kubyumvikanaho saa 5:17 Maitre Gatera asabye ko babaha aho baganirira bari batarabyumvikanaho ngaho saa 5:43 rero ni 3 hasubukurwa noneho ubwo ngubwo icyakozwe rero ako kanya nawe uracyumva babahaye akanya ko kugira ngo bajye kugenda nyine baganire iyi mucamanza rero aravuga ati mugendere mujye kuganira n'ururo karasira rero ko rwiherereye umvikana ko karasira yahabwa none urukiko rwafashe umwanya ruragenda ruriherera rwagarutse saa 5:45 niho rwagarutse noneho abasubukura uruhande rwa Karasira ruvuze ko rwiherereye barumvikana ko Karasira yahabwa umwanya hano ku rukiko akandika imyanzuro ye igashyirwa muri sisiteme bakazayivugurura nyuma hano ndumva kubera ko bari bakiri andiskisiyo hano bagiye muri andiskisiyo ke nari ntarutse akantu gatoya kuko Karasira Aimable Gatera yasabye ko babaha aho baganirira saa 5:17 babahaye aho baganira kuko baragenda baraganira bumvikana ko byagenda urabona ko mbere mwavuga avuga ati tuburane ayandike imyanzuro ajye kwandika imyanzuro muri grefe ayisike babanza babaha iminota itatu yo kugira babiganireho babiganiye ntibabyumvikanaho ya minota irangiye bahita Gatera Gashabana yasabye asaba kugira ngo biherere bajya kwiherera bagiye kwiherera baragaruka bamaze kugaruka baravuga bati icyo rero icyo tubona cyakagombye kuba cyiza nuko Karasira Aimable yagenda yabanza akajya kwandi nako yafata umwanya munini
akandika ya myanzuro akanayitekerezaho urukiko rukayishyira muri systeme yamara kujya muri systeme natwe tukazayibonaho tukazaza tuyidiskitaho aho kugira ngo aburane yandike imyanzuro nyuma kuko tuzadiskita ku kizaba cyandikiwe umwanzuro niko rero bagarutse bavuye muri kwa kwiherera umucamanza yarabahaye saa 10 n'imwe saa none rero umucamanza amaze kumva icyo ngicyo urumva icya ntago byatinze yahise asaba yuko habaho habaho icyo bita kugira ngo bo bihirire noneho bareba icyo umucamanza yagaruye icyo umucamanza icyo bumvikanaho saa 5:45 hasubukurwa uruhande rwa Karasira ruvuze ko rwiherereye rwari rwiherereye kumvikana ko Karasira yahabwa umwanya hano ku rukiko akandika imyanzuro ye igashyikirirwa muri systeme bakazayivugaho nyuma ubwo nyine urumva ni ku ruhande rwa Karasira bari biherereye rwose bafata umwanya bari kubidiskitaho saa 5:45 nubwo bagarutse none umucamanza ntabwo bikiri muri 30 umucamanza yahise abaza Karasira Mabre numwe n'abamwungara ati ntabwo bikiri muri 30 minute Gatera Gashabana ati byaba igihe kirekire ati munibuke na cya gihe turi hano ku rukiko kugira ngo dutange icyo bita procuration ati byamaze amasaha abiri ati none rero ugiye Karasira yamara kwandikira umwanzuro we byadutwara igihe kirekire kandi uwo mwanzuro ntitwabone igihe cyo kudiskitaho ahubwo yawandika tukabona muri systeme ndetse agahabwa bwa burenganzira bwe niba yandikira muri gereza bakabijugunya cyangwa ntibabimere ko bijya muri systeme ahabwa icyumba hano mu rukiko noneho asigare yandika wa mwanzuro awusigire grefe ushyire muri systeme natwe tuzawuboneho noneho rero bwo ni ukuvuga ati ibya gifata igihe kirekire na procuration byo ngibyengira ngo byafasha amasaha abiri umushinjacyati bagombaga kubyumvikanaho mbere bamusuye ati umushinjacyari nyine yavuga ati ibi bagomba kubyumvikana mbere bamusuye bagakora umwanzuro umwe n'icyo ngicyo umushinjacyari yagumyaga kuresistaho ariko akenengagiza yuko abavoka bona nabo bavuga yuko hari ibintu Karasira avuga nabo batatinyuka kuvuga binashatse kuvuga yuko Karasira hari ibintu agira yakwandika mu mwanzuro we nabo ntibabisinyeho urumva ko rero icyo bakoze habayeho cya kibazo ahubwo Karasira yakoze umwanzuro ukomeye ukomeye gereza na ikaro tu mwanzuro ntitubushyiraho ntago kubya zanzego zano mu Rwanda atubwo umwanzuro uzakorerwa ku rukiko buriya kuva bemeye ko ukorerwa ku rukiko ubwo ngubwo nyine urumva ko bose bagiye baterana umwanzuro ati kareka TV ntitwabisubiramo bazanye rero ndi proposal yo kubanza kuyandika ibi ni ugutinza urubanza no kuvuga ko ari umushinjacyaha yavuga ati bazanye ndi proposal yo kubanza kuwandika ati bino ugutinza urubanza ati turumva uyu munsi gutaha nta kantu na gatoya dukoze ati ibi ngibi byaba ari ntabyo kandi hari abantu benshi bakeneye kuburana nibura ikintu na kimwe byari ari ugutinza urubanza ati nibura twagombye kugira n'akantu na gatoya dukora uyu munsi atariko byagombye ariko mwibuke yuko n'ubu ngubu rwa urubanza bari barimo none umushinjacyaha wa kabiri nawe yaje wari umushinjacyaha wa mbere wa kabiri ati izi mpamvu zitangwa hano nizo gutinza urubanza aturukiko nirubisuzume ati ariko twifuza ko izi nzitizi zitaba izihoraho metri Gatera ati ntimubibone nko gutinza twatanze imyanzuro rwose utifu aravuga ati rekure imyanzuro yacu turareba izo ati ntabwo turi kureba ku nyungu z'umwe zacu atahubwo turi kureba kubyerekeye umukiriya wacu hano rero niho byaje kugeraho urukiko nka saa 5:50 n'ibirumva ko bari bagarutse saa 5:50 ingahe bavuga ibyo ngibyo saa 5:52 habayeho kwiherera ku rukiko rwavuze tuti tugiye kwiherera tufate icyemezo turebe icyemezo twafashe noneho rero saa 6:17 zuzuye muri aho kanya guhera saa 5:52 urukiko rwiherereye saa 6:17 habaye icyo bita isubukurwa ry'urubanza rero byaje umucamanza afata icyemezo urukiko rwaje rufata icyemezo yuko urukiko rwamaze guterana kandi rukumvikana yuko Karasira Aimable agomba gutegura umwanzuro we akawushyikiriza urukiko noneho awushyikiriza urukiko rukazawusuzuma aho ngaho rero bakavuga yuko agomba gushyikiriza umukiko bitarenze
ku itariki 26 z'ukwezi kwa karindwi 2023 kuko ariho bavuze urubanza ruzongera kubarwa Karasira uzaramba Aimable. Ni ukuvuga ko ubwo umwanzuro ugomba gukorwa mbere none ukashyikirizwa urukiko ku izo tariki bakagaruka mu rubanza. Ariko urukiko ikintu cyabaye hajemo ambigitanga cyangwa hajemo akabazo nuko umucamanza atavuze aho umwanzuro ugomba gukorerwa. Niba uri bukorerwe muri gereza cyangwa se uri bukorerwe mu rukiko, aho niho abavoka bahise bazamuka bati nubwo umufasha umwanzuro ariko haracyariho ikibazo. Karasira Aimable yagaragaje yuko muri gereza aba afite ikibazo gikomeye cyo kumwamburiya, kwanga kumwanzuro utangwa n'ibindi. Twari twaza by'uko umwanzuro ukorerwa hano. None umucamanza avuga ati twari tuzi ko bifata nk'iyo minota ariko iyo ngiyo urabona niba yurifata igihe kireke. None bagumya kudiskita vanga ariko yuko umwanzuro uzakorerwa muri gereza kuko yagumye kwerekana ko gereza ari ikibazo cyangwa se ari ihohotera Karasira kuri icyo kibazo. Ubwo rero byaje kurangira umucamanza avuze ati ibyo bintu ati turabikurikirana kandi ibintu bizagenda neza mu biharire administration yacu. Mubiduharire muri administration turabyikora tuzi uko turabigenza. Ubwo ngubwo rero nyine babihariye administration y'urukiko twasize kuko twahise natwe tuvuga tuti urubanza kuva rugize twanavuga tuti Karasira ubu ngubu bashobora guhita bamwirukanka naho ko atanakoze n'uwo mwanzuro ndetse n'abavoka tuse twagumye hano ariko abavoka bari bari kwihuta bakrebe ko kuko ibyo bintu biri bikubahirizwe ariko icyo bazayibera no kureba ko byubahirwa kuko ibyasabwe kandi ibyo urukiko ruramutse rwirengagije kiriya kintu cyaba ari ikintu gikomeye rwaba rwirengagije kigendanye ni nuko Karasira Aimable yarutakika kandi narwo rukaba rwari rwemeye kwemera no kurwabonaga ko nyine muri gereza ari ikibazo ndetse bakaba bari banemeye yuko iyo minota abikoreye aho ngaho yagenda akora umwanzuro bahagaruka mu rubanza. Nibyo ngibyo rero kuko babyemeye yuko ari bukorera umwanzuro we mu rubanza nako mu rukiko bamwe icyumba cy'ahantu runaka ariya mu rukiko akora umwanzuro akawusiga aho ngaho. Ibyo ngibyo numva ari ibintu byumvikana ku itariki 26 z'ukwezi kwa karindwi tukazaba ariho urubanza rusasubikurwa. Kwinjira muri forera y'ibingibi cyangwa se ubusesenguzi urumva ibyo tuvuga turubanza rushobora kuzaba indyankurye tuzabigarukamo ubutaha. Reka two gutinza ibintu kuko ndabona dukoze iminota myinshi ijya kugera ku isaha twagira ngo ikigihe dufashe natwe twari tugifashe twicaye ahubwo nubwo tuba twacaguranyije. Ariko reka tubabwire tuti ibindi tuzabigarukamo neza kugira ngo byo kurambirana. Mukomere rero kandi mukomeze mukore subscribe, like ndetse na share. Kandi tunabasaba akunda Karasira mwese kumushyigikira n'uburyo bwose kugira ngo nababashe kubona ko muri kumwe. Ni Mwizerwa Silva rero wabateguriye, wabagejejeho iki kiganiro, wabagejejeho uko urubanza rwagenze, wari uri mu rukiko none ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi mwaka 2023. Akaba kandi Mwizerwa Teza Peace mbera kuri wari uhababereye hariya I Nyanza. Mukomere cyane uhita yakomeza bahire ikiganiro rero nakagaruka cyaho.